Nope. Mayenga tatsuma ariko ndabayiro nk'umukasi umuteye. Mani, imva biba byanze mani, inzara ninashago ibyomba. Mani, wowe utamaye imirambi. Kandi hari urukundo biza hari igice nafashe mu tsina z'amatwi. Nakikoza ngashitura icyo kurya. Ahubwo wowe sigara unsengera. Umva se. Ahubwo wegerayo. Eh. Nanjye ndasigara nkusengera. Eh. Eh, gerayo. Erega Gerayo. Imana Yesu azaza nk'abajura. Imana neza Imana ko ikunda abajura nayo. Irabizi. Wa mujama ari hehe? Ndebera katashe. Ari. Mani, wa mutsi yaranyishe. Yaranyishe ahubwo niba hari ahantu sigerayo mani, gerayo. Umva se, wagiye burya nsigara nkwigaho rero. Hari aho wabonye se? Umva se, nari ndimo ndakwigaho ngiye ahantu nabonye akumbati wa rono. Nyara ku gashitu, nyara ku gashitu. Umva se. Ahubwo kagisigara Umva se. nkusengera. Njyewe ngiye kukazana mu kanya tura wana umeze Mani neza. se, Umva se, abajura, gerayo, na Yesu yaje ari nk'igisambo rega. Gerayo, gerayo, gerayo. Ubu wajya mu murima ko mbona kiri na kare. Ariko koko tugerayo abajura barateye tudasanga ibintu byacu barabimaze. Basi shuri. Yes, wamaze gukurikira video nk'izi ngizi nziza ziryoshye, shyiraho subscribe kuri Rukara TV ubashe gukurikira video nziza. Ciao ciao.